Gusubira ku ishuri niyo nsanganyamatsiko y'uyu mwaka muri Nijeriya, aho imbwa zibarirwa mu magana mu mpera z'icyumweru gishize habaye imurika ryazo. Zagaragaye zarimbishijwe mu myambaro y'ishuri y'amabara atandukanye, zambikwa indorerwamo z'izuba ndetse zihekeshwa n'ibikapu by'ishuri ku migongo yazo. Iri murika ryo ku nshuro ya gatatu ryabereye mu murwa mukuru w'ubucuruzi Lagos. Abari bazanye izi mbwa bagiye bagaragaza ibitekerezo bitandukanye, bashaka kumvikanisha ko ari ibintu byagakwiye kuba biba kenshi. Uwaritangije Jackie Idemogu yavuze ko aho batangiriye kubikora byatumye imbwa zihabwa agaciro, aho ba nyirazo batangiye kujya bazifata neza. Ever since we started Lagos Dog Carnival, people are taking care of their dogs better because we always have, our motto is no naked dogs allowed. Abandi bazanye imbwa zabo muri iri murika bumvikanishije ko byatumye bavumbura ko bakwiye kuzishishikariza kwihugura cyane no gukomeza gukora imyitozo. This now it actually encourages me and I want to encourage my dog to do more training and practicing. Ni mu gihe hari abandi nabo bumvikanye bavuga ko bazanywe no kugira ngo bishimishe no guha imbwa zabo amahirwe yo guhura n'izindi. I got to know about it through my vet and I just saw it as an opportunity for my dogs to interact with other dogs and have fun. Jackie Idmogu yabwiye ibiro ntaramakuru by'Abongereza Reuters ko gukoresha iri murika ari ukugira ngo ba nyiri imbwa bagire umwanya wo guhura no kwishimira imbwa zabo, nyuma hakabaho ko umwe ashobora kugira icyo yigira ku wundi cyatuma abasha kwita ku mbwa ye neza kurushaho. Iri murika ryari ririmo imbwa 215 n'abantu baje kureba bagera kuri 500. Idmogu yavuze ko ashaka ko rizagera no mu yindi mijyi yo mu gihugu hose kugira ngo abantu barusheho kumenya uko bakwita ku mbwa zabo nk'amatungo magufi yo mu rugo. Tim Harris Shimwe, Ijwi ry'Amerika.